Perezida tugeze muri South Africa navuga ko bidasubirwaho nibwo urugendo rw'amavubi rutangiye rwo kwerekeza muri Algeria ko kubihatanira urugendo rwagenze rute intego delegation y'amavubi muri rusange twururukanye hano muri South Africa tureka tuyibwira abanyarwanda murakoze reka mpere ku cyurugendo mwari mumbajije twagize amahirwe ntabwo twagize urugendo ruhije twinjiye mu ndege imwe tuyinjiramo iwacu Kigali tuyivuye mu tugeze hano muri Afurika y'Epfo nubwo hari aho twanyuze tugahagarara ariko ntabwo ari ikibazo cyabiteye nuko ariyo gahunda yayo so muri mashyi urugendo rwagenze neza n'abatuzanye batuzanye neza ngira ngo mwumvise ko tugera ku butaka bwa hano abantu twifurije intsinzi ni ikintu cyiza ngira ngo nayo mahirwe tugire kuba dufite indege z'iwacu ku bijyanye n'intego birumvikana ko intego ari ugusinda tuzi neza ko bitoroshye muri football ntabwo biba byoroshye ariko nako twariteguye ndetse turanakomeje ngira ngo ntabwo ari urugendo rwa match imwe nk'uko mubizi ni competition isa naho ari ndende gake dufite uyu mukino ariko dufite n'indi mikino izaza nk'uko mubibona n'abakinnyi bari muri mode nziza bafite morale abatoza nta kibazo bafite turumva twiteguye guhangana nk'abandi bose kandi turizeza abanyarwanda ko tuzakora igishoboka cyose kugira ngo tubazanire resultat nziza group u Rwanda ruhagurukanye muri campaign umuntu yavuga ko ni group irimo impinduka yaba muri staff hagaragamo n'amaraso mashya mu bakinnyi umuntu ntiyanatinya no kuvuga ko muri rusange abanyarwanda ntibiteze byinshi cyane ariko kubaza umupira wo bemera ko bishoboka muri rusange uyu mukino wa Mozambique uratanga ishusho yuko u Rwanda rushobora kuzitwara muri campaign mu buryo muteguye uyu mukino ni mu buryo bumeze buto kugira ngo byibura ikipe y'igihugu yagarukane imbaraga mu mukino wa mbere icyambere simbona ko abanyarwanda bakwiye gushika intege cyangwa se bakwiye kutagira byinshi bategereza ku ikipe yabo ntabwo byaba ari byiza cyane cyane babiterwa nuko hari abakinnyi bahindutse cyangwa se hari ibyahindutse ntabwo mpamya ko no mu minsi ishize twitwaye neza ku buryo mu Gifaransa bajya bavuga ngo on change par équipe qui gagne mais l'équipe qui perd on peut la changer ngira ngo ntabwo twitwaye neza mu bihe bishize nicyo twabikoreye ntabwo ari ukuzakora ibitangaza kugira ngo noneho dusinde cyane ntabwo dukeka ko hari ibyo twagomba gukosora gukosora ntabwo ari rimwe ni process tuzakomeza dukosore muri football ushobora no gukora ikintu ugasanga wibeshye nagira ngo binasobanuke neza ko umukinnyi wabaga wahamagagarwa mu ikipe y'igihugu uyu munsi atarimo ntabwo ari uko yahanywe cyangwa se nta nubwo atazongera guhamagarwa ni choice za coach byatewe n'imikino yarebye byatewe n'amakuru yari afite kandi nk'uko mubizi forme z'abakinnyi zirahinduka ntabwo bivuze ko utarahamagara ubu ngo atazongera guhamagarwa rwose abanyarwanda nagira ngo mbahumurize icyo twakoze icyo coach yakoze n'abafatanyije nawe ni ugushaka abakinnyi bashobora kudufasha muri iki gihe bitewe n'uko bateye n'uko bameze ngira ngo harimo n'abavunitse harimo n'abari mu makipe yabo kubera ibibazo utamenya bamaze igihe badakina umukoci w'ikipe y'igihugu ni selectionneur ntabwo atoza cyane ahubwo abaha inshingano mu kibuga abigisha ibintu bya tactique biba biruhije kuzana umukinnyi udaheruka gukina nibyo naho ubundi ntabwo twigeze duca akarongo ngo umukinnyi waje yaraje utaje ntiyaje ngira ngo abanyarwanda badufashe muri iyo nzira turimo ngira ngo nta nicyo byaba bitwaye n'ikipe ihindutse ariko ntabwo umuntu ahindura gusa kubera guhindura ahubwo duhindura dufite icyo tugamije cyane cyane dufite n'icyo twizeye ko dushyiramo tuzahangana nk'abandi bose nta kibazo hanyuma perezida ngira ngo ni inyota namwe mufite kuba mwabona ikipe y'igihugu yajya mu gikombe cya Afurika iherukamo 2024 kuri aba basore kuri ino groupe mufite hari motivation mwabaye wenda reka mbivuge wenda hari prime cyangwa se wenda agahimbaza musiki mwabageneye kadasanzwe ku buryo wenda bashobora kuba bakitwa neza ku mukino ufungura arakoze cyane mbaje ikibazo cyiza ngira ngo nizere ko n'abakinnyi bari buze kuza kubyumva abakinnyi bacu turabizeye motivation ya mbere ni bo ni uburyo bakunda igihugu ni uburyo biteguriye kwitangira igihugu ni abakinnyi bari professionnel ngira ngo muzi ko iyo dutangaje liste y'abitabira baritabira bose ntawe ureka kuza icyo nicyo kintu cya mbere by'agahimbaza munsi bijyanye n'amafaranga muzi ko bijya bibaho n'ubundi ariko akenshi biba iyo abantu bamaze gukina rimwe na rimwe tukabyishimira abayobozi n'abanyarwanda muri rusange bagira icyo batanga ku ikipe y'igihugu ngira ngo iyo support ntabwo tuzayibura ku banyarwanda barabizi ariko abakinnyi bacu ntabwo bakinira amafaranga bafite umutima wo kwitangira igihugu n'abakinnyi bari professionnel kandi n'icyo banabikorera
ni na kariyeri yabo nabo ngira ngo gukinira ikipe y'igihugu ni ibintu by'agaciro ku bakinnyi bose bazi neza ko nabariho bagira amahirwe yo kugaragara iki ni igihugu nk'urugero ni igihugu giteye imbere cyane kirimo abanyamakuru benshi kirimo amakipe menshi afite ubushobozi ni ikipe gifite ni igihugu gifite visibility nk'uko bigaragara nabo ubwabo bazi ko bagomba kwigaragaza ariko nta nubwo bigaragaza cyane cyane kubera ari hano ahubwo no kwigaragariza abanyarwanda muri rusange nibo tugomba kwigaragariza ntabwo rero ngira ngo abanyarwanda nabo ntibafite icyizere ko numva abantu benshi babikomozaho namwe mwabaye nk'abikomozaho abanyarwanda nabo nzi neza ko bizeye ikipe yabo kuko ikipe dufite ni y'u Rwanda ntabwo ikipe y'igihugu ari club abantu bakwiye kubyumva ntabwo ari club ugenda urokrita washaka kumuhata ukamugura washaka na bakinnyi bacu tuzi ko bashoboye kandi tugomba kubaha icyizere no mu bituma dutsinda ne mu bituma nabo ubwabo bakina batsinda niyo courage niyo morale tukwiye kuba tubaha cyane cyane tubagaragariza icyizere ntabwo ari byiza kuvuga ko nta kintu dutegereje ku ikipe y'igihugu ntabwo ari byo igihugu kirimo kirasohora amafaranga menshi ibintu byose dukora zingendo na amafaranga igihugu gisohora ntabwo cyaba kiyasohora kandi ntacyo cyiteze nkeka rero ko igihugu ubuyobozi bwacu nibwo buhagarariye abanyarwanda kandi natwe dukorana nabo ntabwo twagira ishema ryo kutagira ikipe y'igihugu nanone ntabwo twagira ikipe y'igihugu tutizeye gutsindwa bibaho ariko ndagira ngo rwose tugerageze tugire icyizere abana bacu abakinnyi bacu niho dufite rwose murakoze.